Naam, hii ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Ahinu mwaimana sallallahu alayhi wa sallam ivugiti, Allahumma man waliya amra ummati shay'an fashakka alayhim fashkuk alayhi wa man waliya amra ummati shay'an farafaka bihim farfuk bihi. Hadithi ya chulina muslim. Inu mwaimana sallallahu alayhi wa sallam yasabi dua uyumonu uzakurichi. Umonu za habgi nshingano. Zoku jiricha yobora. Changwa se kujiri nshingana habga muri umma. Akorohereza abo ahereza service cyangwa se akorohereza abamugana. Intwa y'Imana musabidwa igiriti ya Rabb, nawe ya Allah ndagusaba ko uzorohereza uwo mugaragu wawe. Nuwo ari wese uzahabwa inshingano akagora abantu, intwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ya musabidwa ko nawe Mwenyezi Mungu azamuha ingorane muri ako kazi azabafite. Bityo bavandimwe, buri inshingano yose twahabwa muri ubuzima tujye tworohereza abatugana.